umunsi avuka yaje ameze nk'abandi, yasoromye inkeri yariye imifumba, ajya kuwa mukuru yabajije umubyeyi igituma papa we atamuzi atamubona. Umubyeyi atuje yamujyanye mu cyumba, amubwira ko se yakubiswa agahwera, nyamara uwamwishe atigeze anabiryozwa. Yumva ikigatura gikebanyije ubwenge, yongeye kubaza umubyeyi wamureze, abona amushengura hitamo kumureka. Nyuma gusobanukirwa ntibyatinze, kuko inshuro nyinshi yahizwe bukware. Mu 94 byose bijya guturika, ubwo imyitozo yabanje ubwo bwose, yashyizwe ahagaragara u Rwanda rukazima. Yibaza niba yaragomeye Imana. Nzahora nzirikana abana b'u Rwanda batsembwe bazira uko Imana ibahaye. Nzaharanira ko bitongera kubaho. Imbarutso urwitwazo rwabaye indege, yahiriye i Kigali ku Kibuye baricwa. Biba gutamaza umugambi wa kera, igihugu cyose gicura imiborogo. Barumuna be n'abakuru be nta n'umwe, n'akagakecuru kishwe by'urubozo. Yayobewe naho umurambo wapfuritswe, agarutse arenga bibereye u Rwanda. Akayira nk'aka kanditswe n'amagorwa, ni kamwe ku benshi banyuranyije amage, kibutsa abacu twabuze tubakunda. Dusabire ihirwe Rurema itabima, turibuka mwebwe mwizeraga Imana, mugana urusengero musaba kurokoka. Barabasanga bishi barabatikiza, habaho ibirengo Ruvugiro bagenzi. Nzahora nzirikana abana b'u Rwanda batsembwe bazira uko Imana ibahaye. Nzaharanira ko bitongera kubaho. Mwe mwasaranganyije inzira muhunga, umwe ajya mu gihuru ibisura atakibyumva, undi mu nzitane z'amahwa y'imishuri. Nyamara ubuzima bubacika mureba, mwebwe mwahisemo gutinza ababica, muhitamo intambara ku buryo bushoboye. Mukoresha amabuye murwanya amasasu, abatwara ubuzima mugenda gitware. Wowe muri parafo warambye w'iminsi, wo ku rusenge bamumanuye atabona. Murumuna wanyu yihishaga mu rwina, umuryango wose urazima muragenda. Bibuka imodoka yazanye nyakubyara, ayiha umugore n'abana ngo arebe. Yatera kabiri imodoka baratwika, ubimenye ujya ahagaragara barakwica. Nzahora nzirikana